Ni iby'agaciro kumugira uwo Yesu, nduhamya bugenda ndashima. Ni iby'agaciro kumugira uwo Yesu, nduhamya bugenda ndashima. Hello family, ndanezerewe cyane no kongera kubibutsa ko dufite igitaramo tariki 25 z'ukwezi kwa 12, Icyambu Live Concert edition number 3. Hari uburyo bwiza twateguye bwo kuzaramya Imana, tukahimbaza, tukabyina twisanzuye. Hari amatike ari special, ari limited, nshaka kubabwira. Ayo matike yitwa standing stage side. Abo bantu ni abantu bari special bazaba bahagararanye nanjye, hafi yanjye, imbere kuri stage, abantu tuzataramana, tugahimbaza Imana, tugasimbuka uko tubishaka, nta muntu utubyiga. So ni makeya cyane, ari limited. Grab yours, hanyuma muzaze uwo mugoroba, uzaba umugoroba udasanzwe. I can't wait to see you tariki 25 z'ukwezi kwa 12. God bless you. Icyambu Live edition 3, 25th December 2024. I can't wait to see you.